Uwiteka ahimbazwe. Ndagira ngo tuganire ku ijambo rivuga kutirara. Umwami ahabwa icyubahiro cyane. Abantu bajya birara iyo bamaze kugera mu gihe cyo gusubizwa, abantu bajya birara iyo bageze ku ntambwe Uwiteka yabateje, abantu bajya birara iyo bageze mu masezerano. Ariko ndagira ngo tuganire umuntu nteza amatwi kwirara ni bibi, nibyo binanije abantu benshi, nibyo bihanuye abantu aho bari barageze bakongera bagasubira hasi. Uwiteka himbazwe. Wirara mu kazi kakakunanira, wirara mu bana babyaye bakakunanira, wirara mu rushako bikakunanira, wirara mu masengesho ubuzima bukanga bukakunanira. Ibisubizo bijya biza ariko umuntu akirara bigasa naho bitigeze biba, ibyanyuma by'uwo muntu bikaba bibi kuruta mbere atarasubizwa. Mwama habwa icyubahiro. Ndagira ngo mbabwire rero kuko ubu bwami turwana nabwo, izi ngabo turwana nazo zikora mu buryo bwose kandi zigenzura mu buryo bwose kugira ngo ubuzima bwawe buhore ku nkeke. Icyo umwanzi ashaka nuko utazamura umutwe na rimwe. Uwiteka ahabwa icyubahiro cyane. Tugiye kuganira ku nkuru za Dawidi. Dawidi tuzi amateka ye, tuzi ko ari umwana wakuriye mu ntama, tuzi ko ari umwana wakuze asa naho adafite nk'igikundiri wabo. Kubera iki? Baje kumwimika, ingingo ya mbere yerekana ko atarafite igikundiro, baje kwimika, Imana yatumye Samweli kwa Yesayi. Mwama ahabwa icyubahiro cyane. Yaraje ahageze abwira se yuko Uwiteka amutumye kugira gute kwimika umwami mu bahungu be. Azana abandi bose. Samweli aramaze ati se barangiyeyo? Ati barangiyeyo. Kuko ijambo ry'Uwiteka ryari mu mutima wa Samweli akavuga si uwo nguwo, si uwo nashimye, wireba nk'abantu, sindeba nk'abantu, uwo namugaye. Arangije ise amubwiye ngo nta bandi bariyo, Samweli aratangara. Ravuga se ndibeshya. Umwami ahimbazwe. Amen. Iyo Satani arimo kurwanya iyerekwa, iyo arimo kurwanya icyo uzaba cyo, ubaho mu buzima bumeze nk'ubwibagiranye. Ubaho mu buzima umuntu atagutekerezaho cyane kuko nta profile ubufite. Kandi ni koko ntaki iyo kuvuze uhita ushira, nta bigwi, ntaki ntaki uhita ushirayo. Rero abantu kutagutindaho bifite ishingiro. Nigeze kubabwira ngo inyuro n'ukuri ariko kubabaza. Rero umuntu kutagutindaho iyavuze asanga inkweto ari 10,000 ihenze. Umwenda ni 12,500. Uwiteka himbazwe. Intebe rimwe na rimwe ntizihari. Amen. Akazi ntugaheruka. None kukuvuga kukwibuka n'ibipfa kuza. Mu birori ntuhari, niyo uhari ntacyo wabatanze. Nta contribution ufite. Rero ibyo byose babitubwiye usanga umuntu abaho mu buzima bwo guhangana n'abantu ngo bamucyuriye. Ntibagucyuriye, bavuze ukuri, uretse ko ukuri bavuze atari kwiza. Mwama habwa icyubahiro. Aleluya. Dawidi rero nawe yari ari mu buzima bumeze gutyo. Profile ye ntiyagaragaraga muri bene se. Ntituzi impamvu itagaragaraga kandi yari iwabo. Cyangwa se turanayizi, ariko nuko aho dusoma ibindi byose idahari. Ibyo si ngombwa kubijyamo. Samweli arabaza ese ko Imana itabesha, hari igihe umuntu avuga gutyo? Uwiteka ahimbazwe. Iki ngiki si cyo, iki si cyo, iki si cyo, iki si cyo. Umuntu akageza avuga ariko se Imana kumbuza ibintu byose, ukavuga ngo si byo, njyewe nzabaho nte, bizagenda bite? Ihangane. Ibyo udatekereza aho utazi ko Imana yaturuka niwe izaturuka ikihesha icyubahiro. Kuko Imana ntabwo ituruka mu bintu bigaragara. Uribuka ibwira Gideoni ngo genda ujyane ingabo kukageze mbageragerezeyo, kubera ko sinshaka yuko abantu ubu bwinshi bwabo nibatsinda urugamba bazavuga ngo ni amaboko yabo. Bajyane mbagerageze, uburyo ndi bubagerageze ndi bukubwire abari buzajyana gukoresha no kurwanisha mu rugamba. Kuko sinkirisha amaboko menshi, sinshaka ko bazanyirariraho ngo ni amaboko yabo n'imbaraga zabo zabakijije. Ndi Imana yihagije. Mwama habwa icyubahiro cyane. Aleluya. Arangije 300 bavuyemo niwe wajyanye ku rugamba kandi waratsinze nkaho bari inzovu, inzove ebyiri cyangwa 10. Uwiteka himbazwe. Rero ndagira ngo mbabwire iki? Kutirara muri ubu buzima aho Imana igukuye, ubugomba gukurikirana iyagukuyeyo.
gukurikirana imana nibyo bituma umuntu abaho mwamahwe niyo mvura ivomerera umugisha imana yaguhaye niyo nicyo niwo mutaka utwikira urugo imana yaguhaye niwo murinzi urinda urubyara imana yaguhaye ni rwo rukundo niyo mvura ivomerera urukundo mu rugo washatsemo cyangwa washatswemo mwami ahabwe icyubahiro cyane gukurikirana kutirara kumenya neza haleluya Yesu ahimbazwe cyane tureka nsomira ijambo mwumve Samweli wa kabiri ibice bitanu mirongo cumi na karindwi Dawidi yongera gutsinda Abafilisitiya bukeye Abafilisitiya bumvise ko Dawidi yimikishijwe amavuta kuba umwami wa Isirayeli Abafilisitiya bose barazamuka bajya gushaka Dawidi abyumvise aramanuka ajya mu bihome abafilisitiya bari baje badendeza mu kibaya cya barafa maze Dawidi agisha Uwiteka inama ati nzamuke ntera abafilisitiya urabatanga ubangabize Uwiteka asubiza Dawidi ati zamuka kuko ntari bubure kukugabiza abafilisitiya nuko Dawidi ajya Bayiriperasimu abatsindayo aravuga ati Uwiteka yahomboreye abanzi banjye imbere yanjye nk'uko amazi ahomboka nico cyatumye ahimba aho hantu bari Perasimu maze buce abafilisitiya bongera kuzamuka ubwa kabiri badendeza mu kibaya cya barafu umwami ahabwe icyubahiro ndagira ngo nkubaze ngo abafilisitiya badendeje kangahe mu buzima bwawe ntabwo bajya bashirayo Yesu ashimwe yica Goliyati bumvaga yuko intambara y'Abafilisitiya irangiye umwami ahimbazwe ariko aba Bafilisitiya turwana nabo intambara yabo ntigirangira suko badapfa suko badakomereka barakomereka ariko ingabo zihora zitoza kugira ngo zigaruke zireba hugejeje Uwiteka ahimbazwe umuntu ajya senga Imana ikamuha akazi Umuntu ajya senga Imana ikamuha urugo ari ku buryo ugumye muri ako kazi ugumye muri urwo rugo nirwo ruguhesha kubirambamo ugumamo gute akazi ugakora gute abantu bajya babona akazi akavuga ngo amasaha yaramfashe akavuga ngo akazi karamfashe iyi ntambara ihagurutse hazamutsiho muri ka kazi iyo hazamutse mushyari muri ka kazi iyo hazize competition ibamo iyo haje umubosi utamwumva ahita abona umwanya wo gusenga Uwiteka ahimbazwe ahitumwa asubira gusenga gasubira ha handi yagakuye kugira ngo karindwe nje nagira ngo nkubwire uyu munsi batarakwinjirana reka kwirara bera maso umugisha imana yaguhaye bera maso imana yaguhaye bera maso mwami ahimbazwe natwe abavuga butumwa tujya dusenga imana ikatuzamura ikaduha mavuta tugatangira gukiza indwara tugata abantu bakadukunda abantu bakaduha ibintu bakagira gute ukirara wamara kwirara baba Filisitiya ya wirukanye ubukene bugashira disfavi kagenda amavuta akamanuka kubera ko wiraye ugatangira gucuyuka ugasanga waratangiye kugira imodoka wari utangiye gutumirwa mu mahanga agotewe hano hantu mwama habwe icyubahiro abafilisitiya ntibajya baruha ntibajya bashira Uwiteka ahimbazwe ubatsindira muri Kongo bakagutegera mu Rwanda ukabatsindira mu Rwanda bakagutegera Burundi ubatsindira Burundi bakohereza ba Tanzania batsindira Tanzania bakohereza ba Uganda mpaka mwama habwe icyubahiro Aleluya ariko ijambo Dawidi yatsindishije Goliyati bagarutse kumutega bumvise ko yabaye umwana baramuhize mwama habwe icyubahiro Mbere bano Bafilisitiya akiri kwase ntabwo bitwaga Bafilisitiya wari umwuka w'icyangiro wo kudakundwa bagenda bahindura isura bagenda bahindura intambara ariko ijambo ry'Uwiteka riramukurikirana ise wamwibagiwe mu ntama ari insistinga Samweli ati ko ntarimo ndimo kubona undi muntu ndashaka undi muntu ijambo ry'Imana ryambwiye Uwiteka ahimbazwe ijambo ry'Imana ryarakuvuze humura ijambo ry'Imana ryakuvuzeho humura Uwiteka ahimbazwe Yesu yaravuze ngo ibyamwanditsweho mu muzingo w'igitabo hari ibyakwanditsweho mu muzingo w'igitabo
bya bindi yabwiye Yeremiya ngo nakumenye ntarakurema iminsi yawe itarabaho numwe iryo jambo ntirikuka niyo waba uri disfavored bingana iki pfukama imana izazana kuganza abantu bazaririmba izina ryawe nico cyazamuye ishari amaze kwica Goliath umwami ahabwe icyubahiro ngo bararirimba hari igihe rero ale botase ndevoriat tuzavuga n'iryo jambo ryo kuririmbwa hari igihe indirimbo zizamura intambara hari igihe indirimbo mwamahimbazwe cyane nubwo imigani ivuga ngo kuvugwa neza biruta amavuta atamye ariko muri kino gihe usigaye uvugwa neza ahubwo bigasa naho bigukinguriye intambara uretse kwineza naho wayihungira ahubwo urayirinda uyibunga bungira amasengesho ukayibunga bungira mu byanditswe byera ukayibunga bungira mu gusabana n'Imana ukibagirwa ibyo barimo kuvuga n'ibyo barimo kurwana nabo ugatangira kumva no gutekereza no kwibuka icyo Imana yakuvuzeho haleluya yesu ahimbazwe cyane umunsi umwe kerebu yabaye disfe badi imbere y'umugabo ari bagirana umugabo aramwibagirwa ahereza bene wabo imigabane mwamahimbazwe cyane agabira bene wabo batahagurukanye agabira bene wabo batarwananye agabira bene wabo batatatanye igihugu agabira bene wabo Imana itavuzeho undara mubwira ati buka neza ici Imana yatubwiye inyujuje mu kanwa kumugaragu wayo yesu ahimbazwe cyane Mwama habwe icyubahiro ndimo kuvuga kukutirara Yesu ashimwe abantu bajya basubizwa bakibagirwa guhigura imihigo bahize abantu bajya banezerwa bakibagirwa gusubiraho ba hari igihe tuzamuka mu misozi gusenga tukazamuka za kanyarira tugiye gusenga ukavuga ngo mana nusubiza ngo nzaza Uwiteka ahimbazwe cyane ariko warangiza ukavuga ngo narabyibushye cyane nago byakunda guterera imisozi Uwiteka abafilisitiya barabyumva inyoni mu kirere zirumva ayo magambo vuga zizaza zitoragura uwo mutsima n'uwo mugati byakubyibuhije uzasubirayo mwami ahimbazwe cyane haleluya abafilisitiya bumvise ko umugabo yabaye umwana baramanuka ngo baze kumutera ariko nkunda Dawidi ngo aragenda agisha inama Uwiteka yesu ashimwe agisha inama Uwiteka ngo Uwiteka aramubwira umva ijambo nakumze aleluya Uwiteka asubiza Dawidi ati zamuka kuko ntari bubure kukugabiza abafilisitiya abo bagusanze muri biro genda ugisha inama Uwiteka abagusanze mu rushako rwawe pfukama imbere y'Imana abaje muri fiancaye wihamagara abantu kwagisha inama ngo uri mukuri iyo ibihe byaje iyo abafilisitiya baje nta kuri kubaho mwama habwe icyubahiro nta kuvuga ngo ngo ibintu birafatika birumvikana rekada iyo baje baraguhindanya iyo abadayimoni bahagurutse nakubwiye ngo uwakwitaga bebe abone uri mucecuru agatangira kuvuga ngo imyaka wambwiye siyo mwama habwe icyubahiro haleluya haleluya ntabwo ntabwo abakihanganye iya kazi kabuze muri fiancaye ntabwo bikunda ntabwo abakihanganye iyo ugongesheje imodoka ariyo ya mbere mutunze Uwiteka ahimbazwe ariko Dawidi akimara kugera ku ngoma gutya ngo abafilisitiya babyumvise barazamuka umuntu ajya agera mu ntebe abafilisitiya bakazamuka umuntu ajya agera mu rugo bakazamuka kiri umugeni hari nabatandukana bagiye muri honeymoon bakavayo bavuga ngo mva sinari nkuzi none ndakumenye ukwera iki abafilisitiya barakurwanyije ngo utarugeramo bamaze kubona ko barugezemo barongera barazamuka baragandika ni wabimenya wabuze umwanya umwanya wo gushaka mu maso y'Imana ntituterwa n'ibibazo tuterwa n'ibihe dufitanye n'Imana tubiterwa no kumenya urugendo no kuzirikana urugendo twagendanye n'Imana mwama habwe icyubaro cyane haleluya haleluya hari abagabo bari bize muri kino gihugu yesu ashimwe hari abagabo bakora akazi gakomeye birirwa bahagaze bakarara bahagaze mwama himbazwe cyane ariko bajya bagira iki bari bakavuga ngo reka dusimbuke tureba abana reka dusimbuke madame aratwite reka dusimbuke abakunzi b'Imana isumba byose bajya basimbuka mu kazi barasimbuka muri misiyo barasimbuka mu rugo barasimbuka
nigeze kubabwira ndavuga ngo itera ndi imbere y'iteraniro ndababwira ngo narasenze ndimo gufura numva biremera nsenga ndimo guteka numva biremera nsenga ndi kuri moto numva biremera nsenga ndi mu bantu numva biremera ndababwira ngo ikintu ntaragerageza no gusenga ndi kuri computer nkirikinga nariko ibindi byose usenga ukoropa bikemera usenga haleluya usenga uri mu nzira bikemera usenga uri muri dushe bikemera usenga ufura bikemera wivuga ngo nabaye bize abafilisitiya barabimenye ko wabonye akazi barabimenye ko wabyaye barabimenye kutwite bamaso yesa ahimbazwe bamaso wikwirara wikwirara abantu bagera mu bisubizo bakirara ndimo kuvuga ngo wikwirara abantu barerekwa bakirara abantu barahanura bakirara wikwirara yesa ahimbazwe abafilisitiya barabimenye abantu batanze ubuhamya bo wasengeye barabimenye barase abo bahanuriye bigasohora barabimenye niki gishobora gutuma umuntu arinda ibi bintu kugeza iteka ryose nuko utirara aho wabiboneye ukahaguma aho wabiboneye ntuhave mwama habwe icyubahiro wikwirara mwasomye umugani w'urukungu mu masaka mwasomye umugani w'abakobwa 10 bose bari abanyabwenge ariko kwirara ko bajyanye amatabaza ari nta kibazo umuko asinziriye bara umuko atinze barasinzira umuntu ajya yirara hari umuntu umwe wambwiraga ngo mugenzi we yaramugara avuga ngo ngiye ntuzanyishinge narivomereye ariko wirebye urebye uburyo yivomereye muri kino gihe bwa gutangaza ubu Kristo ni nko kurya nta muntu ureka kurya ngo areke kudandabirana nta muntu ureka kunywa ngo abure kugira isereri ugira isereri abantu bafite kwirara bitera isereri yo mu mwuka kwirara bitera isereri kandi isereri ntigarukiraho umuntu yitura hasi ugira isereri bikagezaho ukagwa hasi ugira isereri bikagezaho ukahuma ukananirwa kugenda kubera iki ntabwo wariye umaze igihe utarya mwamahabwa icyubahiro abafilisitiya bumvise baraza ngo uwiteka agiye gusenga uwiteka aramubwira ati ndabakugabiza nta kindi gituma utsinda abafilisitiya bagusanze aho imana yaguteretse nta kindi gituma utsinda abafilisitiya urikunda nta kindi gituma utsinda abafilisitiya alebo sanze diakotamera doseba nukugenda ukagisha inama uwiteka mwamahabwa icyubahiro cyane Aleluya hari igihe abafilisitiya baza ari umuryango w'umugabo washatsemo bakaza bafite amagambo bakaza bafite ishyari wowe ukavuga ngo kubirukana ugasigarana n'umugabo nibwo ukemuye ikibazo ya ni ku mavi uwiteka akakubwira uko ubigenza ukabirukana yabikubwiye cyangwa se ukabana nabo yakubwiye ngo humura nzabatuhisha nzabahindura iburyo ukemura ikibazo sibwo n'ugupfukama mwamahabwa icyubahiro ngo aragenda ajya imbere y'Uwiteka ese aba bantu ko bongeye kugaruka ntabwo yavuze ngo ndi intwari nishe Goliyati ntabwo yavuze ngo birazwi ko nzi kurwana woya yagiye imbere y'Uwiteka abantu bajya ngo njyewe ngo buriya saravuga iki ngo arabona mukwiriye ngo amashuri mfite ngo reba ukonsa reka da si ikibazo cy'uburanga si ikibazo cy'amashuri si ikibazo cy'amafaranga abafilisitiya bamenye intambwe wateye fukama niwanga turagusura waragize troma intebe barayihiri kutayiremaze mo kabiri igitanda baragisenya utakiraye mu kwezi umwami ahabwa icyubahiro bari determined umwami ahimbazwe cyane imana idufashe Imani dutabare iduhe ubwenge itwambika imbaraga umunsi umwe Yesu yagiye gusenga ku musozi haleluya aravuga ngo data niba bishoboka iki gikombe kindenge ariko niba bidashoboka ko nkinyweraho nibi buko nshaka ahubwo ndagira ngo nkubwire ijambo yavuze aravuga ngo umutima urakunze ariko umubiri ufite intege nkeya ngo hanyuma marayika aramanika amwambika imbaraga mwamahimbazwe ni koko turi bize birashoboka ariko ndagira ngo ugera iki kintu umutima urakunze muri uko gukunda ku mutima imbaraga z'Imana umwuka w'Imana araza akagushoboza umunanira akawugabanya ibitotsi akabigabanya ugashobora gutinda imbere y'Imana ugashobora guhagarara imbere y'Imana ugashobora kwizamurira amaboko mwamahabwa icyubahiro cyane haleluya haleluya ngo abafilisitiya ngo Uwiteka asubiza Dawidi ati zamuka kuko ntari bubure kukugabiza abafilisitiya nuko Dawidi ajya i Bariperasimu
abatsindayo aravuga ati uwiteka yabaho yahombore abanzi banje imbere yanje nkuko amazi ahomboka nico cyatumye ahimba aho hantu bari perasim maze bahibagirirwa ibishushanyo byabo bisengwa Dawidi n'abantu be barabijyana Uwiteka habwa icyubahiro imbaraga zo gusenga wageze mu bisubizo zitesha abantu bigirwamana igihe kirageze ngo abati bigirwamana byabo igihe kirageze ngo ibishushanyo byabo bisengwa ibyo biringiye bitakare mu izina rya Yesu umwami habwa icyubahiro tubafate miri kubera iki Uwiteka yavuze ngo genda simbura kuwe kugabiza uwite iyo ugiye imbere y'Imana abanzi babahombokera mu biganza iyo ugiye imbere y'Imana abanzi babahombo kubabona umwami ahimbazwe cyane ngo ariko ntago barekeyeho buke y'abafilisitiya bongera kuzamuka ubwa kabiri badendeza mu kibaya cya Barafu nabwo Dawidi agisha Uwiteka inama aramusubiza ati nturibuzamuke ahubwo ubace ikubo ubarasukireho ahateganye n'ishyamba ry'imitugunguru mwami ahabwa icyubahiro ibi ngibi ni uburyo bwose bwo gusenga Yesu ashimwe cyane aramubwira ngo bongeye kudendeza mu kibaya yarabatsinze bwa mbere ntibashyirwa barongera bagaruka izi mbaraga ntabwo zishyirwa niyo mpamvu nkubwira ngo wikwirara ahantu uri hose umwanzi ahageze umwambi nta uragera umwanzi atageze umwambi nta titiri ufite nta mpano ufite umwanzi atarasa umwambi ariko igituma tunesha niki nuko dusubirayo akatubwira ubundi buryo bwo kurwana noneho ubu ngubu ntago yamubwiye ngo genda yaramubwiye ngo noneho uci ishyamba ry'imitugunguru amubwira ubwoko bw'ishyamba amashyamba ni menshi haraye imifatangwe hari amashyamba y'iminyonza hari amashyamba ariko aramwambwira ngo noneho ukate kurya imitugunguru aho ngaho abari ubateru batunguye Yesu ashimwe hari igi witeka twigisha gutera dutunguye amen Mwama habwa icyubahiro. Rero ndagira ngo aho hantu uri ube maso. Ndagira ngo aho wicaye ube maso. Umugisha Imana yaguhaye nuwo kubera maso wikwirara. Abafilisitiya ntibajya batuza, baratega bakongera bagatega, ariko niki gituma tubatsinda? Ni ugusubira imbere y'Uwiteka tukamugisha inama. Ndavuze ngo wikwirara ba maso. Hallelujah. Imana ibaho umugisha cyane ndimo kuvuga ngo iki ngo wikwirara mu kazi wikwirara mu rugo rwawe wikwirara mu murimo w'Imana wikwirara ngo ufite impano wikwirara ngo ufite amafaranga wikwirara ngo wabonye business wikwirara ngo wagenze ibihugu wikwirara Abafilisitiya basinzira ku manywa na nijoro Abafilisitiya niki ni ingabo z'abadayimoni Abafilisitiya niki ni ubwami bw'ikuzimu Abafilisitiya niki Nubwami bw'umwijima abafilisitiya niki ni isi itagaragara turwana nayo Paulo yavuze mu Efeso Uwiteka himbazwe Alleluya Alleluya izimbaraga zahize umwami w'abami niko zihiga n'abamukurikiye izimbaraga zagenjeje umwami w'abami niko zigenza n'itorero ndagira ngo rero mwekwirara ibicuku byo gusenga urukerera rwo gusenga saa sita z'ijoro uburyo bwose bwo gusenga no kugisha inama Uwiteka nibwo bwonyine butuma umuntu aguma mu ntebe mwama habwa icyubahiro nibwo butuma umuntu aganza nibwo butuma umuntu agwira nibwo butuma umuntu yaguka nibwo butuma umuntu yavansa niyo mpamvu Zaburi ya 84 ivuga ngo iki ngababoneka mu maso y'Imana ngo bahora bagwiza imbaraga ngo kuko umuntu wese aboneka mu maso y'Imana isiyoni abo bafite mu mitima inzira z'igisiyoni bagenda bagwiza imbaraga iyo bageze mu gikombe aho kugira ngo gikakare cyume ngo imvura nyinshi cyambika imigisha imvura nyinshi rero yambika imigisha igikombe ryari iyo umuntu afite mu mutima inzira zo kugisiyoni zo guhora zamuka zo kubyuka zo kuramya mu bicuku amasengesho kwiyiriza ubusa mwama habwa icyubahiro guca bugufi gasenga nubwo wabukomeye ntabwo ukomeye kuruta umwami Dawidi yaravuze ngo umutima wanjye n'umubiri wanjye ngo bikumbura ibikari byawe naratangaye aravuga ngo ababa mu nzu yabasha kugusima ubudasiba ngo barahirwa bivuze iki ababa mu nzu y'Imana abarewe abashumba bakorera Imana yararebye asanga bamurusha kubaho neza yarebye inzu y'Imana abona iraruta cyane ingoro ye ibwami
Aravuga ngo nakunda kwihagararira ku muryango w'ihema ryawe ngo kuko bindutira kuba mu bikari by'abakomeye. Ibikari by'abakomeye yavugaga ni ibiki? Niwe kuko hari ibwami nta wundi wari umurengeje ibikari. Mwamahabwa icyubahiro wikwirara. Wikwirara. Ubwami burasengerwa wikwirara, ingoma irasengerwa wikwirara, akazi karasengerwa, urugo rurasengerwa, urubyara Imana yaguhaye. Tuzi ngo hasenga batarabyaye gusa, oya da. Ababyaye bakwiriye gusenga bagasengera umugisha Imana yabahaye, kugira ngo izo mbuto zo mu nda yabo zibanezeze. Imana ibaho umugisha. Ndabakunda. Se w'umwami wacu Yesu Kristo, ngushimiye ubuntu bwawe bwinshi, ngushimiye ineza yawe. Ndasenze Uwiteka we ngo umwuka wawe amanuke kutwigisha kurushaho no kutumenyesha ibikwiriye. Mwami w'abami, adushoboze, atwambika imbaraga. Ndasenze Nyiringabo Mana ngo ugire umuntu utsindira abafilisitiya bari baganditse mu kibaya bagaje kurwanya ubuzima bwe, urugo rwe, umuryango we. Mu izina rya Yesu, inzira zose banyuramo turasiba, turasiba amarembo y'abafilisitiya binjiyemo bagutera. Iki bayabaganditsemo turahamagara umuriro uturuka mu ijuru ubatwike ubamareho mu izina rya Yesu. Abo bari bagiye gusohora mu rugo rwawe, imbaraga z'Imana zibasumire mu izina rya Yesu. Abari bagiye kukunaniza urubyaro, imbaraga z'Imana zibasumire mu izina rya Yesu. Ukuboko kw'Imana kubaremerere nkuko kwabaremereye, kwaremereye abanyashidodi mu izina rya Yesu Kristo. Ukuboko kw'Imana isumba byose kukurokore, kugukize mu maboko y'abafilisitiya. Ubuntu bw'Imana bukuzeho cyane, bwo bugushoboze guhagarara, bugushoboze gutinyuka no gukomera. Imana ibaho umugisha. Ndabakunda muri inshuti zanjye hirya no hino, abakora subscribe, abasharinga, abakora comment, muri abavuga butumwa hamwe nanjye, muri abakozi b'Imana hamwe nanjye. Imana ibaho umugisha abadutera inkunga mu buryo butandukanye, abadusengera. Hari n'abatubwira amagambo meza y'urukundo, nayo turayakunda kandi natwe turabakunda. Nubwo tutababona ngo tubahobere, n'ukuri Imana isumba byose igere kure mukeneye, ihumure mushaka rize mu mitima yanyu, gutaba rwa mukeneye kuze mu mitima yanyu. Ndahanurira ubuzima bwanyu mu izina rya Yesu Kristo. Igikombe cyari kikuri imbere ni kiringanire, igicu cyari ku buzima bwawe gitonyanga imvura mbi gikurweho cyeyuke mu izina rya Yesu. Inzitane yari kugose, marayika w'umwami Imana azatemura urwo ruzitiro, uko yafunguye inzugi za Petero zikafunguka, Petero abimworohe abari ko kuraho urwo ruzitiro imbere yawe mu izina rya Yesu. Iteraniro ry'abafilisitiya risandarira imbere yawe mu izina rya Yesu Kristo. Mwami, jende nyuma y'ijambo ryawe, urikomeresha ibimenyetso n'ibitangaza, ukize indwara zikomeye, ukize indwara zitagaragara mu izina rya Yesu. Ukize abantu bawe ubwoba kuko imbaraga zawe zirabishoboye. Ijambo ryawe ni ukuri kandi ukuri kurabatura, ubatura abantu mu bubata bwose barimo, abanyumva n'abazanyumva mu izina rya Yesu Kristo. Ijambo ryawe rigira ububasha, ijambo ryawe rikize, ijambo ryawe rihindure, ijambo ryawe rikomeze kandi ryubake. Icyubahiro ni cyawe mu izina rya Yesu. Amen.